Afilipi kandi igice cya mbere kuri 29 Abafilipi igice cya mbere 29 muzamu uko ugiye kuvuga uko ndi nuko nahawe no kubabwira uwo ndi we ni muri Bibiliya utegere Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 29 haragira ngo uko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. hasubire uko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Amen. amen. Ijambo ya nyuma Timoteyo wa 2:3-12 cyakora n'ubundi abashaka kuja kubaha Imana bose bazarenganywa. hasubire Icyakora n'ubundi abashaka kuja bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. haleluya, Yesu ashimwe. Haleluya. Nshaka kubabwira maisha yanje uko ndi. Yesu ashimwe. Uko meze. Yesu ashimwe. Taragira icyo mvuga, aba bantu barantangaje. Uyu muhana warantangaje. Urumva jewe iminsi myinshi ikarisa ryaje ribi Kigali kwa Gitwaza. Yesu ashimwe. Hano kuvyikiriyo sinarimbazi cyane. Urumva igikiriyo mwayikoje, Satani mwayikoje nk'isoni. Mwampumurije bano numvishe muri abantu basha. Yesu ashimwe. Mwanye mu maragahinda numva muri abantu batangaje. Iyo ngira ko ndava mu musengere nzobona amafaranga. Buri muntu ariko kumuha amafaranga. Ariko ntaco mfite. Nabonye abantu kwisi bano bantu bararenze. Ubwoko bwacu ariko je nabonye noneho nko wa mbere kuko sinimbazi cyane kuko nzamba henshi mwarantangaje. Isho kintu ni ikintu cya mbere cyantangaje. Yesu ashimwe. Isho kintu cyarantangaje cyane. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo nta kuvuga ngo Satani nta mwanya kuvuga ngo ndiwayihaye umwanya kuvuga ngo nyongore mwanya mumba hafi nta kuba Satani umwanya kandi ibi ni ibintu byantangaje. Yesu ashimwe. Reka mvuge hejuru y'umwana ukuntu byagenze. Muri iyi minsi umwana wanje yarashaswe paye mugemuri. No kuvuga ngo ubugingo bwanje bwose ndashaka nezezo umukwe wanje. Zitayeho cyane. Nta kindi nkeneye. Urumva njewe ndi umusaza ariko umukwaje ndi umusaza. Uko mungora ndi umugabo mukuru. Kandi si byinshi. Arizo ubugingo bwanje ndishimiye cyane. Ndishimiye cyane kugira ngo nezeze abantu. Noneho kuwa kabiri ndaza nsanga umwana yarwaye. Ariko side niteguye urupfu. Yesu ashimwe. Ntabwo niteguye urupfu ko yopfa. Ndaje noneho nsanga ari hanze parataka. N'umuntu utavuga amagambo menshi. Uwo mwana ukuntu yarakoze tavuga amagambo menshi. Ariko azagambwira ijambo rimwe kumva rirankubise hasi. Yazaga nkosora kandi ari umwana. Akambwira ngo gutya na gutya. Kamumva cyane. Yesu ashimwe. Mwijiza mu nzu ujya mwinjira ariko nahe nibwira iby'urupfu. Ntabwo ndazintegereza iby'urupfu. Noneho ndamubaza ngo se kurataka hehe. Kuwa kabiri saa 10:03 kurataka hehe. Arabwira ko arumva umutwe. Akazamo korwa ahaga umutima. Ndaza mwijiza mu nzu. Ariko ndahaye numva yuko bikomeye cyane. Ariko ngo hamara kana mbona ko raza kuruka kamaje kwa akamakurikira ibase ngaho yo kwama avungagurika. Ndabona ate. Numva ibintu bishasha. Noneho intebe nishira hafi n'igitanda. Abandi basanga umwana yanyavungagurika n'umugukomeye w'imbaraga. Barya yigeze guterura ibyomo abafite za biceps
kera ukora bimbayeho n'ibiti kabona ntabaye hange urupfu kera rwabaye bya bikino numvaga ko nari nazanye inzara nari nabwiriwe nari mvuye Nyagatare numva ko inzara ishira mwicaye iruhande bana numva dutumiye umudamu w'umuganga aza gupima aratubwira ngo ni malariya aratubwira ngo yabuze malariya mu buryo yari yabuze n'umutsi ibyo bintu byarantangaje ndagerageza gusenga ngira impano yo gusenga kandi ukuntu shona babwira abenshi ntibanzi ngira impano yo gusengera abarwayi Satani yari yayirwanije sa n'uhagaze ariko sinarizi kuko nosengera umuntu umvamo ngo kuko twize gutegeka urupfu iyo twagiye kwage twaza twigishije ukuntu ukwiye kubira urupfu rugakeke ndasenga kaza numva amasengesho korangarukaho kaza numva amasengesho korangarukaho niho nahebeye iyo sezi ikintu kikaba kaza numva koresha mu kuboko cyane kaza numva kumva izo mpaye kumva wari umutima wanjye yari ariko cyane icyo ndashima Imana cyane mu mutima wanje niyo mvuga ibyo byose harimo ikintu kuvuga ngo ndagushimiye yuko umwana ataguye mu mahanga sobaye igiseko uragushiranye gutya uvi abandi bakambira kujya kureba umwana ndaguma ndasaba umunsi wa mbere avuka icyo nshaka ko babwira naramwise ngo ndayishimiye kabwira Imana ngo umenye yuko naraguteze umenye yuko nise umwana ngo ndayishimiye ntungoze isoni umwana araza hano turamwishimira kunda kwambara utwenda cyane Kigali bazabaza kabavuga ngo akunda imyenda nk'abagore kunda kwambara cyane noneho tujya twose ndatumuheza icyo yifuje jana akantu kose yifuje kose arajana n'utundi ntamuhaye numva ndamwishimiye niyo turi kuvuga numva merewe neza Imana ntiyakojeje isa ni ukuvuga ngo yaga mu mahanga ni igiseko niba noyivuyeho yari imbebukiye kuba yapfuye gutya ntacyo noshinze Imana umutima wanje ari mwisha ngo ndagushimiye yuko umwana ataguye mu mahanga cyari igitutsi kuvuga ngo usigaye imfubyi guye mu mahanga cyari igitutsi kuri jewe conjanye no muri hejama nari sa nuko shema kabisa ikintu abana kuvuga ngo bamagushira icyo urupfu ntawe rugaruka umwana mufata neza icyo yifurije akakibona hakaba noneho ndavuga ngo isheri yaje gayo ndayishize ni woga umugujane nkunda imyenda cyane nkunda imyenda nigeze ngura imyenda umusirikare mpaze ku musirikare umufuko w'inani bibiri umusirikare avuga ngo byareze kagira kuyatanga ariko noneho ndavuga ngo uyu mwana noneho niwe mpaye mpeza numva namo nigihe turi kubakaza numva gifyera ariko icyandangaje ukuntu naho zisenga kaza ngo amasengesho korangaruka mbonaho umuntu apfa ubugingo bwo gumushira mpaye mubona kandi mfite urumva tuzatwiga ibintu byinshi nuko nahamagawe umwana apfa mubona ararangiza icyo kintu cyarantangaje nijoro ryamye cyangwa kuvuga ngo kurya abantu baza basohoka umutima urambwira ngo nisome ijambo urava ngo sisoma Bibiliya Imana yambe mukiye ntabwo nosoma ijambo kera wambe mukiye umwana abana kuva ngo bose baba bashirana gutya ntabwo nsoma ijambo ngizamiri zingwiye iyo zose nijoro ndaza gasoma ijambo ka sita ntabwo nsoma ijambo nsa n'uwivumbura Imana ntabwo nsoma wambe mukiye ndaryama ngo se gusohoka kandi yagiye guca noneho ndaryumviye niho yambaye iri jambo ngo hahirwa uwihangane bimugaragaza Yesu ashimwe Yesu ashimwe mugire gutya irasubira mbaya yandi mbabwiye naje kwisuzuma nsanga ubuzima bwanje sinkwiye kwiratana isi nabuhe nta cyiza niba umwana yagiye nta cyiza isi nayiboneye kuko navuze ngo rero umwana ngende umunyabutegereje yari umwana ufite imbaraga nuko ko yashaka kunyigisha yewe isi hari ubwo umwe nabwiye umucamanza mu gihugu naramubwiye ngo ndamubwira ngo jewe iki cyaha sinza gikora iki cyaha mu maisha yanje kandi umunyakizungu wa kera turi imvukire z'umushasha ariko iki cyaha njewe uzakirinda aragenda abwira abandi bacamanza n'umuntu ukomeye mu gihugu ubona na perezida ajana zakibaga bagatura kumwa kakaho ngo sivuge kujya wavuze sinari zikora ikintu gitangaje umanyamurenge buki kintu ngo buri mu bambere umanyamurenge iki cyaha urakivuga reka babwire ubuzima bwaje gatoya
njyewe noneho mu buzima bwanje kuva mvutse ikintu ndatinyaga ni umuriro. Tuba Yesu bava ngo by'Imana, ariko cyane cyane gituma ntinya gukora icyaha, tinya kuzosha. N'ikimana je yanyigishije kuvuga ngo mutobe naho nicyo kintinya. Kubona namenyaga kisa n'Imana nzoshe zorimbo. Icyo kintu ndagitinya. Hariya muri zo natwiga ibintu byinshi akatuzana badugutera. Hari umuntu wavuze ngo uyu muntu apfuye ubugingo bwawe butangira kubabara, icyo wakurikiye yasaha. Icyo kintu ngira ubwoba ni ukuvuga ngo kwirinda icyaha nicyo kintu uzantinya. Imana yashyizemo akantu ko gutinya icyaha. Haleluya. Mugire gutya. Niyenda nobiriba hati urupfu rw'uyu mwana akaba umuntu ukurikira ibi bintu akaba okay. Imana urumva icyaha ugitinya ntigiye kuzoshite. Icyo kintu mu buzima bwaje kuba amenye ubwenge, nicyo kintu uzantinya. Niba naragiye ubuntu ukamenya agakiza kaburanye Imana, ngo se bariya abantu bo batakumenye bazogirwa gute? Kavuga ngo jewe kuvuga ngo gushiteka ikintu, kavuga umutwe rigeze kuburana muri Zamiri. Ese Imana ibi bintu wakoze ni ibiki? Umuntu ngo warasha iteka baratubwiye ngo umuntu ngo amahitamo n'Imana izokira urubanza. Amahitamo uko wahisemo. Imana igiye turi nk'inyamaswa, inyamaswa ntizigira Zamiri ngo izokira wowe icyo wahisemo. Nyayibonera tubwiye ngo kuzoja mu muriro, ngo uzobwira ngo Mana ibyawe birabyanditse, ngo ngiye uzi kuja muri Gehena. Hari icyo kunabwira umuntu uraha tuzatwirinda gukora ibyaha. Njyewe uzadangara ko ngo wambaye ipantaro akora ibyaha, uyasize avuga hano ariko ndampumeka. Yesu ashimwe. Mugire gutya. Uzatangazwa n'umugabo ukora icyaha. Umuntu wambaye ubuhiri kandi urumva kunda kuba i Kigali kavuga ati se hano kuko hari ikintu gisabasho k'umuntu ugakora ibyaha hano mu ngamba. Ikintu cyiza twahaboneye cyo kuvuga ngo umuntu akora icyaha ni igiki? Kuko kunda badushima ngo zabo hanze twabagiye nkawe twari kwiye kumenya Imana cyane. Yesu ashimwe. Reka ndeke kujya kure cyane ariko mumenye uwo ndi. Yesu ashimwe. Haleluya. Nuko reka ndekera aho ngaho uzosanga mvuga ejo. Hano hantu reka mbabwire icyo nabonanye, kino icyo mufite hano hantu. Iyi nkamba gutabara umuntu yageze mu rupfu nasanze muri abambere kuri isi. Mwantangaje ari abagore ari abagabo banye baruhindura ubusa ruhinduka ubusa. Yesu ashimwe. Bangiriye neza. Noneho Satani ntaguheza Satani umwana. Satani uriya ngo yongorere ariko iryo joro ndababwiye rya joro umunsi umwana twakiza no muri moro gazabonone Imana yompe mukira kuva umwana sinari mbizi kuko zoba gute. Ariko imbira ririya jambo rwa mbere nari byo ngo sinsoma wambe mukiye, ubwa kabiri ambira ngo ndisome ngo hahirwa ikamba, kuva ngo ikamba ni ikintu tuzambara kundi ubuhuzo zo bomesa ejo kakaba kavuvu, ariko ikamba ngo tuzambika ntuzi kubera ikamba uzambika. Yesu ashimwe. Iza kunda ngo zambare amakamba atanu nico zambarane buri munsi bifasha umuntu mu bukene bwanjye, niyo bari ijana buri munsi iza kenera ngo zohabwe ya makamba. Ikamba ni ikintu uzambara iteka ryose. Haleluya. Reka ndeke kure cyane ejo nzovuga, ariko ndabashimiye mwankoreye ibintu bitangaje. Abagura bo kuba nibukora muri nk'abazungu iyo twicaye muri Zion gitwaza atubwiriza noneho ngo mpaye ngo ko noneho mwabaye nka Zion. Ndabonye abantu baha no kwita ku muntu siko abantu ko bankuze cyane nabakuze. Reka ndekero. Yesu ashimwe. Imana ibahe umugisha. Ifite wapfa ariko negereje nizeye azanzanira undi mubiri usanga yavukanye. Aho uyu mubiri mfite wapfa ariko ndegereje nizeye azanzanira undi mubiri usa n'uwo yazukanye. Imbona ndetse umusozi zaririmba
haleluya. twese no gushima Imana ku byo Imana yakoze tutari dutegereje, tutari twateguye, ariko uyu ni umuteguro w'Imana. Imana ishimwe rero kuko tunanirwa kubyakira, ariko ndashima Imana kuko Imana izitegura abera bayo bakabasha guhumuriza imitima, ikabasha kumva ibintu byose ko Imana yabiteguye. Iyi ntabwo ari inzira y'umuntu umwe, ni inzira yacu twese. Hari umuvugabutumwa wavuze ngo ubu turasa n'abari kucapa, imodoka ije hari igihe izi zifite umwanya umwe, hakaba izi ifite imyanya ibiri, umuntu akijiramo igatambuka abandi bagasigara bategereje. Ndizera ndashidikanya ko twese dutegereje iyi nzira niyo tuzanyuramo. Imana ihimbazwe. Ndashima Imana yakoze iki kintu mu kuri guhari. Uyu mwana twaramureze ari mutoya, turamurera arakura neza, aba umwana mwiza w'igikundiro, akunda abandi, akunda ababyeyi, yagiraga ibyishimo byinshi, yageraga ahantu buri wese akumva yamubona, buri wese akumva yamushekerera, agaterura abana. Twarabanye igihe gitoya hari i Kigali, hari ahantu yari yarabonye akazi ava mu rugo. Yari umwana mwiza pe, uzi gukora, ntawe umubwirije, ufite umuhate wo gukora ikintu icyo cyo cyose utamubwirije akagikora. Mu kuri yaratunejeje, turishima, turavuga ngo tubonye umugabo uhagarara mu rugo agakora ikintu icyo cyo cyose tutagombye kumuhata. Ariko uyu munsi Imana yamukunze iramutwara, yagiye Kenya, yaramaze iminsi, agarutse nanone araza aca mu rugo. Yaharaye ijoro rimwe, aratubwira ngo hari ibyo aje gukora, ati nzagaruka nyuma mbasuhuze, abanyeshuri batashe. Turavuga tuti nta kibazo. Ariko ejo bundi mukuri baraduhamagaye batubwira amakuru yiwe, twumva tuzi uko twabikora. Twaraye twicaye, uraca mu gitondo umuntu yaza bura habe n'umwenda wo kuvuga ngo nze nyambaye, naza nkubura, nkumva nta bindi bitekerezo mfite. Ariko ndashima Imana kuko Imana izikomeza imitima y'abera, tukabasha guhagarara kuri uyu munsi tukavuga ko bana badusize. Ntabwo byari ngombwa ngo uyu munsi ndayishimiye ari udusiga, ahubwo dufite abandi bakagombye gusa nk'aho bamusimbuye, akaba ari usigara kuko yari umujyambere twari dufite. Ariko Imana izikora ibyo ishaka mu gihe ishaka. Imana ihimbazwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu bibi no mu byiza duhora dushima. Icyo Imana yashimye twe tugomba kukigaya. Mbashimiye abahano, muri abantu beza, ukuri mwaraduhumurije, mwarataranye, mwagiye mu bikoni, mwaraturajije neza, mwaratuganirije. Ukuri Imana yo mu ijuru itazikiranirwa izabahembe. Twebwe ntacyo dufite twabaha, ariko Data wabikoze azabahemba mu kuri. Nitutagwa isari tuzasarura. Rero ijambo rya mama akaba mvuze ngo mukomere, mwihangane, twese twamubuze. Imana yo mu ijuru yamuhaye iruhuko ridashira, kuko ntabwo dushidikanya iwe yamaze kugenda. Natwe rero tugomba gukomera no kwihangana, tugahatana kugira ngo uwo munsi natwe tuzamusangeyo. Imana yabwe icubahiro. Murakoze. Uko ababyeyi bamaze kubivuga, batweretse urukundo nanjye ntatekerezaga, mwatubaye hafi. Ndashimira abaturanyi bose bahamye bireke. Ni ukuri nanjye narabitekereje nk'uko papa yabivuze, mwatubaye hafi cyane cyane. Yewe ntabwo nashobora kubivuga, ariko narebye urukundo abantu barahagurutse, abapapa, urubyiruko. Ni ukuri mwatubaye hafi cyane. Nabonye urukundo muri Kigali, umuntu hari igihe apfusha. Nabonye urukundo ntaza mbona muri Kigali. Ndavuga ati mbonye ahantu abantu bagifite urukundo rw'abantu. Nari maze iminsi naje ndi i Kigali, ariko ibiriro byinshi bihaba uza usanga abantu ari bake gutya. Ariko ndashima Imana kuba mwaratubaye hafi, nabitekerejeho cyane. Ndabashimiye cyane. Imana yo mu ijuru aho umugisha. Ikindi ku buzima bwa Ndayishimiye, nk'uko babivuze, Ndayishimiye ari umugwaneza. Igihe duherukana
wagira ngo nari ndimo musezera, nari ndi kumwitegereza cyane nkamureba kugeza ubwo yari arimo ambwira, akambwira ati se kuri murandeba cyane ni iki? Nkumva muri njyewe kumubona, kandi yari amaze igihe ari muri Kenya, yari amaze imyaka myinshi, imyaka igera muri 7 ari muri Kenya. Noneho ndamuhamagara ndamubwira se ndashimye wazavuye muri Kenya, dufatikanya n'umuryango wari hari umuryango dufite muri Kenya, turafatikanya turamubwira ati ndashimye ngwino umaze igihe uri muri Kenya ngwino dusure. Ndashimye agira gutya araza, akigera hano twaramwishimiye pe kuko papa yabivuze. Papa yaramufatishije umuryango wose, ababyeyi, mbese twamufataga gute? Twari turi kumufata nk'umwana mutoya, kubera ukuntu tutari tumuheruka, kandi nyine ikigero yari agezemo ni ikigero cyiza nyine cyo gukundwa, nk'uko twari tumutezemo byinshi. Ndashimiye hari byinshi twari tumutezemo nk'umuryango, ariko Imana nk'uko ariyo izire mu buzima bw'umuntu yamujyanye. Ndashimiye mu gihe gitoya, ndashimiye yabaye hafi y'urusengero, icyo nicyo cyanejeje cyane. Yakaza asenga. Umuntu witwa Espoir Byishimo ninde uri hano, yaragendaga akambwira ngo nimuhereze amafaranga, ngo ejo ngo ni ku cyumweru ngomba kwiyogoshesha ngo agatanga n'ituro. Yari asigaye ari umuntu ukunda iby'Imana cyane cyane, kuko buri munsi umuhamya natanga ni uriya Byishimo, nta nubwo nari namuzi. Yarambwira ngo agiye ku mu-agent witwa Byishimo, ariko wa gatandatu akambwira ngo ngiye mwohereza amafaranga. Yarambwira se ufite amafaranga angahe? Tuyagabane. Nkareba amafaranga mfite akayagabana, akambwira ngo arajya kwiyogoshesha, narangiza hari igihe anambwiraga yasengeraga muri Deliverance cyane, niwe yakundaga gusengera, akambwira ngo bafite abashyitsi. None umunsi umwe ndamubaza se ndashimye kujya unyaka amafaranga y'ituro, ese utanga ituro koko cyangwa ujya umbesha? Ndashimye arambwira ati ituro ndaritanga, nta nubwo ngiye ntanga n'igiceri, ati ntanga ituro. Nka wese Ndashimye wowe unyaka amafaranga noneho y'abashyitsi. Nkumva muri njyewe Ndashimye yarahindutse, umva yarahindutse, atari wa wundi narinzi. Mu gihe gitoya gusa ba Mudogo bari hano, kuva avuye ku Kibuye Mudogo, Ndashimye yageze hano, imyitwarire we yose irahinduka. Yarasigaye ari umuntu mu busanzwe n'ubundi Ndashimye yavugaga amagambo make, noneho ubu nyine hari umwana uri buze kubivuga, ibi bari kumwe. Yarasigaye yirirwa mu nzu. Noneho umunsi umwe yarambwiye ati se ko asigaye nirirwa mu nzu cyane, noneho hano ati hamaze kundambira. Hari ahantu twari twaranamuboneye n'akazi yari buze agende, ariko yarasigaye ari umuntu mu bitekerezo wahindutse, ari umuntu mbese yari afite iterambere muri we. Harimo utuntu duke yari afite hano, yari arimo yorora, harateganya no kuzakora ibindi usibye ari yasibyo byari kumuheresha n'ibindi, ariko wabonaga ari umuntu ufite ibitekerezo bizima. Tubuze umuntu ukomeye cyane, tubuze umuntu ukomeye, yari inkingi ikomeye cyane. Twaramubonye tubona mu muryango, tubona nk'atubonye undi muntu musha. Ndashimye yari uwo kugenda, yaraje akigera hano yamaze nk'ukwezi, aragenda aje gusura abamuyomba. Aba ni bamuyomba bicaye hano, aravuga ati reka maze ngende ngere ku Kibuye, ngende njye kubasura. Ndashimye aragenda asura umuryango wose, asura abavandimwe baba ku Kibuye, aragaruka. Dufite abantu bari kuri igitambo cya Ndashimiye, dufite kaka uba mu nzu baterura, dufite sokuru nawe nuko ameze. Twari tuzi yuko wenda sokuru ari uri bupfe, cyangwa mfite n'ubundi kaka nawe bari mu nzu ni uguterura bamujyana. Ariko kubona ngo Ndashimiye niwe upfuye, imitekerereze y'Imana itandukanye n'iyacu. Ndashimiye ntabwo ari wari gupfa, nta nubwo twanabitekerezaga yuko Ndashimiye yapfa nk'uko, ariko Imana nyine izemere muntu ibihe byo kwishima, ibihe byo kubaho n'ibihe byo kurangira ku isi.
ndashima ubutwari ndashimiye yagize, yaraje asura umuryango, yari arimo agwaza kaka ahantu yari ari, mama Doge warabyumva, kugeza nubwo kaka bamukuye ahantu ku Kibuye baramuzana, kaka aravuga ati ndashima atari bunjyana, aza amwiyegamije aramujyana amugeza i Kigali. Ndashimira umuntu ugira urukundo cyane. Icanejeje cyane muri byose nuko ndayishimiye mu minsi mike cyane yegereye urusengero cyane, aba akunda ibyo gusenga nkuko nicyo kintu mu mutima wanjye, kandi ndashimira naramusengeraga cyane no kugira ngo ave muri Kenya. Ni njyewe wabigezemo umwete kugira ndayishimira, babarira uve muri Kenya nkuko ubuzima n'ubundi muri Kenya bwarakunaniye, garuka hano tuzakora uko dushoboye kose, tuzazubura ayo mafaranga makeya tuzayabona. Rero ndashima Imana kuko ndashimiye agiye tukamuherekeza nk'umuryango twese abari hano Nyabiheke, umuryango wanje ndabashimiye cyane. Abantu bose bagize uruhare rwo kurera ndashimiye, mama Dogo, hariho n'abandi bavandimwe bari muri Kenya, abakuru ba Muyomba, mama Dogo bari hano, bagize uruhare cyane rwo kuturera. Ndabashimiye cyane kuba yarageze hariya yarageze, nuko mwatubaye hafi. Iyo mutaza kutuba hafi wenda ntabwo twari kugera aho tugeze. Papa nubwo yavuze ngo ufite umuryango munini, kandi ndagukomeje cyane. Ibigerageza ntabwo biza biba ku biti n'amabuye, ibigerageza biba ku bantu. Twihangane cyane kandi dukomere, turahari, tuzafatikanya muri byose. Kuba ukiriho byonyine njye ndimo nkubona uri umumaro munini muri njye. Ndashimiye namurebaga nkamubonagamo ibintu byose muri njyewe. Iyo namurebaga numvaga nkomeye cyane, nkavuga ati turi kumwe ndayishimiye. Iyo yagiraga ikibazo kimubabaje yari inshuti yanjye cyane cyane. Iyo yagiraga ikibazo yarampamagara ati fasha, nagize kino kibazo n'iki. Nanjye numva umuntu w'umuvandimwe wanjye, mbese uri hafi y'umutima wanjye cyane. Aho ndashimira ni ukuri mbese ndashimira ari umuntu ukunda abantu bose, ku buryo namubwiraga ngo uriya muntu ni mubi ntabwo ari mwiza. Arambwira ati ceceka. Yakundaga abantu bose, akambwira ati ceceka, ati abantu ugira umutima ukunda abantu. Ndashimira yarangagwa n'ibyishimo muri we, agakunda abantu bose. Rero urupfu ndashimiye rwaradutunguye. Hari n'igihe ngiye ntekereza hose ndashimiye kuko yapfuye, nkumva muri njyewe birantunguye cyane. Yari Imana yo mu ijuru, dukomeze umuriro w'ikirere ridashira.